ibihe byiza kandi mbahaye ikaze mwe mukurikira ishami 250 nizere ko mukomeje kugubwa neza aho muri hose aho muri ku migabane itandukanye y'isi mu Rwanda muri Amerika mu Burayi muri Aziya ndetse n'ahandi hatandukanye mushobora kuba mudukurikira muherereye murabizi ko ishami 250 nica nibagezaho amakuru atandukanye yerekeranye n'imikino ndetse n'imyidagaduro ni muri urwo rwego rero tubagezaho inkuru zigezweho ndetse n'ibyegeranyo bitandukanye bivuga ku makuru atandukanye y'abantu bafite aho bahuriye na siporo ndetse biri kuvugwa muri siporo ubwayo aka kanya baze ni inkuru y'akababaro ni inkuru ibabaje ni inkuru y'inca mugongo ku musportif wore wese ndetse n'umunyarwanda muri rusange ni inkuru ivuga ko ambasaderi honorable Joseph Habineza wahoze ari ministri akaba yarabaye ministri w'umuco na siporo uyu nguyu yamaze kwitaba Imana ambasaderi Joseph Habineza yabaye ministri wa siporo n'urubyiruko mu Rwanda akaba yitabye Imana azize uburwayi n'amakuru cyangwa se ni inkuru dukesha igihe.com ikaba ivuga ko ngo yabanje kwivuriza muri Nigeria ahava komereza muri Kenya ari naho yaguye mu cyumweru gishize Joseph Habineza ngo yari yavuganye n'igihe ubwo yizihizaga imyaka 33 ashinze urugo akaba yaravuze ko yishimiye kuba amaze iyi myaka yose abana n'umugore we urumva ko byari ibyishimo imyaka 33 yose ntabwo ari imyaka mikeya hari n'abatamarana n'imyaka 5 cyangwa se n'umwaka umwe yewe hari n'abatamarana n'amezi 6 ariko urumva ko yishimiraga kumara imyaka 33 ariko ntabwo Imana itumye ayirenza ari kumwe n'umugore we iki gihe rero aganira n'igihe.com yari yagize ati iyi myaka isobanuye ibintu byinshi cyane ariko ni iby'ingenzi ati no gukundana no kwihangana Habineza Joseph yavukiye mu karere ka Kamonyi ni mu ntara y'Amajyepfo ku itariki 6 Ukwakira 1964 nubwo yamenyekanye muri politike mbere yaho akaba yarabanje gukora mu bigo bitandukanye byigenga Joseph Habineza yakoreye uruganda rwa Heineken i Kinshasa aha ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mwaka 1994 kugeza 1998 ndetse aza no kuba umuyobozi ushinzwe ikoranabuhanga muri Heineken ni mu gihugu cya Nigeria mu mwaka 1998 kugeza muri 2000 yatangiriye imirimo ya politike mu Rwanda mu mwaka wa 2004 ubwo yaravuye mu gihugu cya Nigeria ahitagirwa ministri w'urubyiruko umuco na siporo icyo gihe bikaba byari bigikomatanyije cyangwa se bikiri ministeri imwe muri 2008 igice cy'urubyiruko cyahawe ministeri ukwayo ariko Habineza Joseph akomeza kuyobora iyiswe icyo gihe ministeri y'umuco na siporo kugeza muri 2011 ubwo yeguraga ngira ngo murabizi ubwo yeguraga havuzwe byinshi byo kubyinana n'abakobwa mu tubari n'iki hanyuma aza kwegura arigendera nyuma rero akaba yaraje guhabwa inshingano nshya zo guhagararira u Rwanda mu gihugu cya Nigeria na Ghana hanyuma kuva ku itariki 24 Nyakanga 2014 yongeye kugaruka muri guverinoma yari iyobowe na Anastase Murekezi nka ministri w'intebe asubira nanone kuba ministri w'umuco na ministri w'umuco na siporo umwanya yamazeho iminsi 183 kuko ku gicamunsi cyo kwa 24 Gashyantare 2015 nibwo yasimbuzwaga urumva ko rero Joseph Habineza yaramaze kumenyekana muri politique ndetse no mu bijyanye n'iyi na siporo by'umwihariko akaba rero uyu mugabo kugeza izi saha atashyirimo umwuka w'abazima ni inkuru abasportifu bakiriye mu buryo butandukanye ni inkuru abasportifu yababereye incamugongo ni umugabo witangiye siporo ni umugabo wagiye agaragaza ibi kugaragaza ibitekerezo bitandukanye bya kubaka siporo Rwanda ikindi kandi ngira ngo ni umugabo wanyuze no mu kigo nka Radiant kigo cy'ubwishingizi akaba yarakozemo igihe kitari gitoya akibereye umuyobozi ubu ngubu akaba yari yarasezeye atakihakora ubwo rero natwe tuvuge tuti abasportifu mukomeze kwihangana by'umwihariko umuryango we ukomeze wihangane ndetse na nyakwigendera nawe aruhukire mu mahoro igihugu kibuze amaboko igihugu kibuze umugabo
wari ukiwakitangiraga igihugu kibuze intware ariko nta kundi imana yamukunze kurusha abamukundaga hano ku isi ubwo reka twizere ko nubundi akomeza kuruhukira mu mahoro ndabashimiye cyane mukomeze mukore subscribe kugira ngo mukomeze kudushyigikira dukomeze kubasha kubaha nibibanogeye mujye muduha ibitekerezo kugira ngo tujye tubasha nyine kumenya ibyo mukeneye kugira ngo abari byo dukora.